Na mukuru wanjye bizagenda bite? Akirana n'Imana, akirana na marayika, afata umugisha, ibyo twakwita gufata umugisha. Marayika amufata inyango y'itako, ariko yanga kumurekura. Arangira avuga: "Turi Yakobo koko." Bityo rero natwe nimba dushaka kugera ku kintu, bisaba kugira ngo tugiharanire tudacika intege. Ubushize nibwo nababwiye ngo igitonyanga iyo kigwa ku rutare, kimena rwa rutare ari uko kitaguye umunsi umwe, ahubwo gihozaho umunsi ku wundi. Bityo rero natwe muri iki gitondo turabwira abantu bashaka gukabya inzozi zabo, ariko surtout ababyeyi. Iyo turimo tuvuga aya magambo, abantu batubwira ko permis zabuze, provisoire zabuze, ariko abantu bagiye batugana muri iyi minsi bagiye babona ko kubera système nshyashya yo kwigisha ku ikoranabuhanga, système yo kwigisha abantu bakeya, tukavuga ati dufite abanyeshuri 20 turabigisha muri uku kwezi, babone code zabo, bagende bakore ikizami. Ibyo byose ku Musamariya and Nice Driving School turimo turabitanga. Abantu rero reka tubabwire ko ushobora gukabya inzozi zawe, ukaba waba umufatanyabikorwa wacu, ukaba nk'ubu dufite umufatanyabikorwa za Rukumberi, atubwira ati ibintu byatangiye kugenda neza. N'abandi bose rero za Nyakarambi n'ahandi mu gihugu bashaka kuba abafatanyabikorwa bacu, muri iyi minsi turimo turagenda tubakira. Nasoza mbabwira ko ibintu bijyanye na provisoire ntabwo ari ibintu bigoye ku muntu wabihaye umwanya. Fata umwanya wawe, kuko ni ubuzima bwawe uzaba utwaye, ni ubuzima uzatwara abo utwaye. Kugira ngo barinde neza bisaba kwiga ikinyabiziga neza, kandi ukamenya n'amategeko y'umuhanda, aribyo twita ibimenyetso byo mu muhanda. Nayo wize imodoka mu Rwanda biguha uburenganzira ko wayitwara mu bihugu byose byo ku isi, kuko baguha uruhushya ruri électronique, ku buryo ugenda ibimenyetso byose byo mu muhanda ku isi byose birasa. Bityo rero reka tubwire abantu ko ushaka kutugana muri iki gitondo, warabuze permis, warabuze provisoire, dukorera i Kabarondo. Ugeze muri gare usa nk'uwerekeza i Kayonza, twegeranye na Clinique de la Grâce, ku cyapa kijya ku itorero ry'Abadivantisite. Nimero zacu ni 0783103772. Iyo nimero ushobora kuyihamagara n'aka kanya, ukaba wanasobanuza nimba ufite ikibazo. Ikindi ni uko tubafitiye amacumbi. Amacumbi arahari, twarayateguye, ahubwo turimo turatangazwa n'uko abantu batubazaga ngo amacumbi ni ikibazo, ahubwo bakaba batari kuza ngo bayajyemo. Amacumbi turayafite, 10,000 byonyine tuguha icumbi ry'ukwezi, ukaza ukiga provisoire ukayibona, ukiga. Ni ibintu bishoboka ko umuntu ashobora kuza akabona permis na provisoire mu kwezi kumwe, ko amaze kubibona. Dufite umutangabuhamya umwe watanze ubuhamya ku cyumweru cyashize, yaje mu cyumweru kimwe abona provisoire, duhita tuyirotira, tumwakira code, tugira n'amahirwe turayibona, ariko mu byumweru bigera muri 3 nabwo yaragiye arakora kandi aratsinda. Nta kintu rero gitangaje ko umuntu yabona permis na provisoire mu kwezi kumwe yabishyizemo uwo muhate we. Icyo asabwa, hamagara 0783103772. Ndayisubiramo bwa nyuma, abantu bafata ikaramu bandike. Ni Nice Driving School. Nice Driving School twabazaniye uburyo bujyanye no kwiga provisoire ku buryo bw'ikoranabuhanga, ariko n'undi muntu uvuga ati ikoranabuhanga sindaryiga muri iki gihe, dore maze kugira imyaka yigiyeyo, uwo muntu nawe tumwakira code yo kujya gukora ikizamini yanditse, nabyo birashoboka. Nafate 0783103772. Izo ni nimero zacu, turabakirana na yombe kuri Nice Driving School and Musamariya Driving School. Abana bimenye ko mukora iminsi yose uvanye imisabato. Yego, nanababwira ko wenda ku munsi w'ejo sinzaba mpari, kubera ko amahugurwa ngiyemo i Muhanga, i Gahogo, na abitwa abashefu guide mu Badivantiste barabazi. Nanjye rero kuko ndi umuyobozi mukuru mu itorero, ejo ntabwo nzaza kuvugira kuri izi mikoro. Bisobanuye ngo batanakumvishije ubutumwa bundi bazabwumva ndi kubuvuga wabumpaye. Yego rwose. Yego kabisa, arakoze cyane, reka tumushimire. Ubwo abakeneye kwiyandikisha, abakeneye kujya kwiga, muhamagare izo nimero, ni 83103777. Ni umuyobozi wa Nice Driving School Musamariya.